iyo twatuburaga twifashishaga envelope zino za 16 bitewe n'amafaranga twamenye ufite warasuhuzwaga ugapigirwa ingoma ugashya ukanatura ushobora kwibaza ngo izo mvugo zishatse gusobanura iki gupigira umuntu ingoma no kumubwira bivuge ngo na leta nayo ni umukozi w'Imana oya leta ni umukozi w'Imana wa mbere aho wuzuye kuko iby'Imana ishaka ko bijya mu bikorwa buryo binyuza muri leta y'Imana ishaka kubageza ku iterambere itangishurirwa muri leta y'Imana ishaka kubaha imihanda myiza itangishurirwa muri leta leta burya ikorana n'Imana bya hafi cyane ndetse wavuga ko leta ni umuhanuzi ukomeye wejo hazaza kuko leta niyo yabonye iki vizio vete abantu batari bayihanura kabisa irayihanura iyo yabaga ari 1800 cyangwa 400 twakoreshaga envelope ntoya y'icyenda cyangwa 8 nkiherera nkashyiramo impapuro na nibuye nkabizinga igifuruma nkagifatira gutya mu kwaha hanyuma nkazana envelope kabika amafaranga yawe yose na telefone mu kujya kubika nka kubaza uko wazinze ukampereza na ntizinga neza gutya kujya babaze kugucishaho cyacyuma bize guhura namara kuzinga neza ntifungura ivarisi yamara gufungura ivarisi ngahita mbwira nti nujya kugera kuri bariyeri uratsa nkufata igihe mfurumba cyaje gutya mukwaha nagikozagayo kuko nabaga nashyizemo ikindi imbere atareba nkazana rwa rundi rurimo ibuye n'impapuro akaje amuramukije numva ni sawa numva inyukirizo irimo irumvikana mbadatsepfuye nsepfuye bacana itara nako kwanza yamuhamotsaga banacanye itara ahubwo yari zavuga atari ko atuba ntiharije pusi yaba yitwacunze nabi kinjira mu cyumba ahita afata telefone acana mu cyumba abona atumuntu abakomya karuru bankubise hindutse ibuye cyangwa isabune nuko ubutubuzi bwakorwaga akabarabyinye ati ntangiye guhuma ati ntangiye gusara ati ntabwo ngeri yongera ati hano hari abarozi ati ni munde barahindutse impapuro ati ni munde bere telefone yangi hindutse isabune ati ndasaze bakahamukura ameze nk'urwaye igicuri nuko ubutubuzi bwakorwaga n'abadukurikiye babyumve ese wasoreshaga abaturage wakoranaga na leta ese bahaga gitase nabahaga gitansi nabaga narikoreye kandi abaturage benshi nasoreshaga nabavuka iwacu aho mvuka mu karere ka Rulindo none se bari bazi yuko uri meya bari bazi ko nkorana na leta ariko leta yikabazi ko ndi igisambo ko yagerageje no kunda kuhandasira inshuro ebyiri Yesu arahandukorera kuko yambonagamo umukozi muri kino gihe amaze imyaka ibiri nanabwiriza nka nigisha bakaba bati vuga uvuye aha ibyanyu turabizi irembo ryera TV Reka tubasuhuze mwebwe mwese mudukurikiye shuti zacu ari abari mu Rwanda ari abari hanze mwese tubifurize ibihe byiza tunabashimira cyane ko mwahisemo neza mugahitamo ku gukurikira Irembo Ryera TV ndetse mukanakora subscribe si nibyo gusa munakora na share Imana ibahe umugisha kubwo umwanya wanyu mutanga Imana ibahezagire cyane kuko turabakunda mu byukuri birenze ibyo twebwe twavuga muri inshuti zacu murabatera nkunga bacu bo mu buryo bumwe cyangwa ubundi mbifurije umugisha w'Imana mukomeze rero kugubwa neza aho muherereye aho ngaho hose ndetse no mu rugo ndetse n'abandi babifuriza ibyiza bose nabo babihabwe kandi mukomeze kugubwa neza amahoro n'Imana amahoro y'Imana abane namwe kandi mukomeze ku gutera imbere mu byo mukora n'ikiganza cy'Imana kibe mu byanyu maze mugire umugisha ukwiriye Nirembo Ryera TV mukurikiye kandi muzahora mukurikira n'iryanyu injira muri iryo rembo winjire mu irembo ryawe winjire mu mahirwe yawe winjire hahandi Imana yaguteguriye aho niho hawe kandi niho hagukwiriye Yesu aguha umugisha rero ntabwo turi twenyine turi kumwe n'umushyitsi n'umushyitsi ubushize twaramutumiye yatubwiye ibintu byiza cyane atubwira uko abantu batubura atubwira ukuntu yagiye akigira aka imbaraga z'umwijima zajyaga zimwoshya akigira umusoresha w'ikoro agakora ibintu byinshi ariko nyuma aza guhura na Yesu rero mbere yuko tuza kwinjira mu kiganiro nyirizina aho turi buze kuba twibaza ngo ni imbaraga ki zihindura umuntu ni izihe mbaraga zihindura umuntu agahinduka akareka ibyo yari arimo agahindura inzira aratangira abibwira
mwakwibwira abantu bakurikiye irembo ryera. Murakoze cyane kuduha ikaze. Amazina yanjye nitwa Murwanashya Alexi, nsengera mu itorero rya DPR Muhima. Ndi umugabo ndubatse, Imana ibahe umugisha. Yesu abahe umugisha cyane. Turabishimiye hano ku irembo ryera. Murakoze cyane kuduha ikaze. Yego, ubushize mwatubwiye imbaraga z'Imana zagiye zibana namwe n'uburyo mwagiye muhinduka, ariko mutubwira na mbere yuko mukizwa ko hari uburyo mwabagaho igihe mwahuraga na Yesu, kugira ngo mbere yuko tuza kwinjira muri bya bindi wasaga naho wakoraga, mwahuye na Yesu mute? Ya, urakoze cyane ku bakurikiye Irembo ryera TV. Uko Yesu twahuye, Yesu twahuye mu giterane ADPR Muhima, ari naho nsengera ari yakoze cyo kwamagana ibiyobyabwenge 11 z'ukwa gatatu 2023, cyari cyabereye ahantu muri Dobanda, ahantu najyaga ncangira ikibiriti nsoresha n'abaturage ndi n'umukumbyi. Naho naje nje kwiba nsanga habereye igiterane, korari ziraririmba, umwigisha arigisha, atanga ubuhamya. Atanze ubuhamya numva neza ndatsinzwe, numva icyokere kirandenze, numva umwuka wera aranyatatse. Naho nahise Yesu yahise ancakirira ampagakiza. Ese wasoreshaga abaturage wakoranaga na leta, ese bahaga gitansi? Nabahaga gitansi, nabaga narikoreye. Kandi abaturage benshi nasoreshaga nabavuka iwacu aho mvuka mu karere ka Rulindo. None se bari bazi yuko uri meya? Bari bazi ko nkorana na leta, ariko leta ikaba ziko ndi igisambo, ko yagerageje no kunda kuhandasira inshuro ebyiri. Yesu arahandukorera kuko yambonagamo umukozi muri kino gihe. None tuvuga abantu bose birurindo bari bagiye bakubakuza, ubahereza za gitasi, ubabwira ati ni musoro, bakabona basanze n'ikigarura basoresha. Bari banzi cyane ko buriya iwacu muri Rundo duhinga imboga nyinshi, dania, subreti, kokombure, mibiringanya, fenuye, sikovi, amashu. Abo bazanaga imboga baturutse iwacu mu karere ka Rulindo nibo nasoreshaga. Akabona bamvumbuye akavuga ati mwene runaka yageze ikigarabe igisambo, namwumva nkamukubita inkoni yo mu bitugu nkabandagurutse. Bari banzi, ariko duhuye na Yesu aratwemeza, aratwemeza pe. Ubwo se wari warikoreye ikintu ugishyiraho kashe? Donc nari naraguze impapuro za prikata nziza nkajya nziteraho kashe yanjye. Ariko wari warahimbye ya leta? Nari narahimbye ya leta isa imeze nka fotokopi. Abo nasoreshaga ni babandi twitaga abarezi bo mu cyaro, kuko umunyamujyi ntore kuw'impanga umufatisha, kuko baba babizi. Ni abanyacyaro bamwe twitaga amadage, nibo nazihaga. Amadage nibo nasoreshaga, kuko umunyamujyi burya ni umuhanga ntiwapfa kumufatisha, kuko burya umujyi urigisha. Gusa ariko tunenge n'umuturage ubutazi kugenzura, ukwiriye kumenya ikirangantego cy'igihugu cyawe, ukwiriye kumenya kashi y'igihugu cyawe, ukwiriye kumenya ibendera ry'igihugu cyawe, ukwiriye no kumenya n'imyambaro y'abasirikare b'igihugu cyawe, ukamenya n'imyambaro y'abapolisi barinda igihugu cyawe. Mbega ibintu byose ukabimenya, ibintu byose biranga igihugu cyawe ubamo ukabimenya, kuko nta muntu wagutekera imitwe ukumva na radio y'igihugu cyawe, kuko niyo izaguha amakuru yizewe afite ahantu agenda akujyana. Hano ku Irembo ryera rero TV turi abantu dufite intego zo kuba twafasha leta kwigisha, nicyo tuba tugendereye, ariko tunatanga n'ubutumwa bwiza, kuko tugendeye mu ijambo ry'Imana ariko n'abaturage bakabyumviraho. Iyo mwatuburaga muri mukoresheje ikintu iyo terime yo gutubura no gutuburira abantu, mwabigeragezaga kubikora mute? Iyo twatuburaga twifashishaga amvirope zino za 16 bitewe n'amafaranga twamenye ufite. Warasuhuzwaga ugapigirwa ingoma ugashya ukanatura. Ushobora kwibaza ngo izo mvugo zishatse gusobanura iki? Gupigira umuntu ingoma ni ukumubwira amagambo, gushya ni ukubyumva, kwatura ni ukwemera. Twarakusuhuzaga ugashya tukamenya amafaranga ufite. Iyo wabaga ufite nka miliyoni 2 twakoreshaga amvirope ya 16. Iyo yabaga ari 800,000 cyangwa 400,000 twakoreshaga amvirope ntoya 9 cyangwa 8. Nkiherera nkashyiramo impapuro na nibuye nkabizinga igipfuruma nkagifatira gutya mu kwaha.
hanyuma nkazana envelope kabika amafaranga yawe yose na telefone mu kujya kubika nka kubaza uko wazinze ukampereza na ntizinga neza gutya kujya babaze kugucishaho cyacyuma bize guhura namara kuzinga neza ntifungura ivarisi yamara gufungura ivarisi ngahita mbuga nti nujya kugera kuri bariyeri uratsa nkumfata igifunumba cyaje gutya mukwaha nagikozagayo kuko nabaga nashizemo ikindi imbere atareba nkazana rwa rundi rurimo ibuye n'impapuro akakibika zikara amafaranga ubwo turumbo irimo amafaranga ye n'impapuro byaga biri hano hasi kuko nabaga natebeje akakibika zikara amafaranga ye mu kubohereza nkohereza jokeri mugenzi wanje twibana ahubwo ni ngende pari kandi tugabanira amafaranga wa undi ntisigara hangaha ndaje nzane mugenzi wawe yamara kutubura ati buri yabankinishaga akajya kureba amafaranga ngajye kureba moti cyaje gutega yari bagasanga ni impapuro telefone agasanga yahindutse ibuye cyangwa isabune nuko ubutubuzi bwakorwaga akabara byinye ati ntangiye guhuma ati ntangiye gusara ati ntabwo ngeri uyongera ati hano hari abarozi ati ni munde barahindutse impapuro ati ni munde bere telefone yahindutse isabune ati ndasaze ndasaze bakahamukura meze nk'urwaye igicuri nuko ubutubuzi bwakorwaga nabadukurikiye babyumve iki kibazo tunashimira ribu yacu ikora neza cyane ariko imaze iminsi igende natanga n'amatangazo ibwira abantu ati mu byukuri ni mwirinde ubwambuzi hari abantu bari gushuka abantu none abo bantu bagikora nk'uwo murimo batari bakizwa ubagira inama cye Ya nabagira inama eshatu inama ya mbere nuko nababwira ngo mu gihe bakibikora nta mahoro bazabona kubera iki nta mahoro bazabona twe tugendera mu cyanditswe Bibiliya muri Yesaya 48:21 Bibiliya iravuga ngo nta mahoro y'umunyabyaha niko Uwiteka avuga inama ya mbere twabwira ngo mu gihe mukiri muri ibyo ngibyo nta mahoro muzagira usibye gufungwa usibye kuraswa mu gapfa murimbutse inama ya kabiri twabagira twababwira ngo nimuve mu byaha kuko imbabazi z'Imana ziracyabariho Bibiliya iravuga ngo naho ibyaha by'umuntu byatukura tukutukunga Imana irabyeza bigasa nk'ubwa bw'intama bwera twababwira ngo nibave mu byaha kuko impamvu tubaburira ngo nibave mu byaha umuntu ariba yagura inzu ntanabireka gakomeza kwiba yakimo umuntu 200,000 bakagurisha yanzu ya 20,000,000 urumva nta mahoro y'umunyabyaha umuntu arasamba nawe umuntu arajya kuraguza bakavuga batura umuntu n'umupagani rwimbi twababwira ngo nibave mu byaha Yesu aracyateza amaboko ashaka ko yababarira icya gatatu twabagiraho inama twababwira ngo mugomba kurekura ubwo bwesikoro mukikorera mugakoresha amaboko yanyu n'ubwenge bwanyu kuko bitabaye ibyo ngibyo ni mwanga gukizwa Imana ifite umukozi wayo witwa police ifite ahantu izajya ijya kubabika kuko police leta nayo ni umukozi w'Imana ushobora kubaza utize koko nibyo uzabona tubwiriza abanywara umugi tukabwiriza indaya n'abajura bakanga gukizwa leta ya corporation yabafunga akakirira agakiza muri gereza bivugiye ngo na leta nayo ni umukozi w'Imana oya leta ni umukozi w'Imana wa mbere aho wuzuye kuko iby'Imana ishaka ko bijya mu bikorwa buri binyuza muri leta y'Imana ishaka kubageza ku iterambere itangishurirwa muri leta y'Imana ishaka kubaha imihanda myiza itangishurirwa muri leta leta burya ikorana n'Imana bya hafi cyane ndetse wavuga ko leta ni umuhanuzi ukomeye w'ejo hazaza kuko leta niyo yabonye iki vision vete abantu batari bayihanura kabisa irayihanura ati tubahanuriye vision vete irongere hanura noneho vision senkane ubwo ni ubuhanuzi bwa leta kandi imana ubwo nyine nayo yajyaga itubwira ati muzajya mubona igihugu cyahindutse nka zahabu ariko noneho rero umaze gukizwa abantu bari bakuziho iyo mico ukaza mu rusengero bifashe bate akora umuhanga urakurikira cyane ya nje namaze imyaka 2 mu rusengero nta muntu uremera ko nakijijwe naba ndi mu iteraniro nkumva barahigimye ati ati Bibiliya iravuga ngo dukizwe ariko tugire n'ubwenge ndibuka rino nakora rimwe nasuye muri paruwasi mu cyahoze ari paruwasi ya Nyakabanda ndayigisha ngeze kubamya numva umugore umwe aranishye abwira umugenzi we ati mpereza ishakoshe yanjye nyiyegereze ntibajya bakizwa ati ntibajya bakizwa ntabwo bagera ku masaraba ikintu mbashije namaze imyaka 2 nanabwiriza nka nigisha bakaba bati vuga uvuye aha ibyanyu turabizi ati hagira urangara gato yataga telefone ndibuka n'umunsi nanyuza kuri radio inkura mutima haba pastor witwa Pascal
ndi ntango buhamya nsigaza mu minota barahamagara barimo kubaza banashaka nimero umwahamagara Pascal amubwira ngo nudacungana na telefone yawe ngo ntabwo uri buyitahane ato umuntu ari buyikwibe atoya atanyura hano twamenye ubuhamya bwe ntagakiba atoya we ato umuntu wakoze ibyo bintu we ati yakwibana nubu ati ntajyakizwa maje gukizwa kuko umuntu yihana ibyaha ari ingaruka zikamugeraho gusa abantu benshi bajya bako nyine umuntu wibye adakizwa ni nk'umuntu wabaye indaya niyo abaye umugore ngo ya komeza kabigerageze donc iri ni imyumvire y'abantu none se umuntu wari igisambo adakijijwe ngo agere ku musaraba amaraso Yesu yamenye yaba yaramaze iki nicyo kibazo umuntu wari indaya Yesu akamufata akamuhagakiza adakijwe ngo agere ku musaraba azibukira ubusambanyi amaraso Yesu yamenye igorogota yaba yaramaze iki donc iyo ni imyumvire iyo ni logique y'umuntu iyo ni logique y'umuntu nkuko uje kumva ukavuga ngo nubwo yajyaga ajya kuraguza ngo ariko ngo nubundi ngo nibimucanganga azasubira iyo ni imyumvire y'abantu imbaraga z'Imana zica icyaka cy'ibyaha umuntu agahinduka icyaremwe gishya kuko nkimara gukizwa umva natunze miliyoni 76 mfite imyaka 19 zose ariko zikamfana ubusa majije gukizwa Imana intesengera mu mafaranga rwose ibi mvuga ndabivugira kuri televiziyo ni ibintu bizwi nabonye akazi kwa kabarebe ngera ku rwego njya mvana miliyoni 20 mu gipangu nkazijyana kuri banke kimironko nta muntu turi kumwe nta musirikare ndinze iyo ni teste y'umwuka wera kugira ngo Imana irebe yuko nazibukiye ubujura ikindi nageze ku rwego nje nkorera n'ahantu bakantuma mayoga bakantuma amasigara ndi mu kazi singire n'irari ry'isigara ukumva ko kantu kakurandutse kandandutsemo kumva umwuka wera yarakanesheje bivuze ngo umuntu yahindutse icyaremwe gishya ubundi mukozi w'Imana ujye kumva ngo umuntu ngo yari yihannye mu mwaka umwe cyangwa ibiri ngo yatinyutse ibyo yatinyaga abataragera ku musaraba ubundi Yesu yica ingeso akaziniga zigashirira ku buryo umuntu atangirwa ubuntu nyakava ngo uriya muntu ntakiba inzara yandi cy'umwuka wera kigatura muri wowe ndibuka inzara yarandi indye ibyumweru bibiri urumva umuntu wibaga nka miliyoni 10 ku munsi ndya ifite itako nk'iry'inka ndya ibiryo bipimye ndiboga ndi munini mpima ibiro 95 nibisha imodoka mpahisha imodoka noneho maje gukizwa Imana ndisha inzara mara ibyumweru bibiri ntazi nuko senke sasa kuba ntarasubiye mu muhanda bivuze ko umwuka wera yanyemeje kuko njyewe nari mfite ubumenyi ku buryo nabaga naparika n'imbere y'ikigo cy'abanyeshuri nkahiba umuntu 50,000 mu minota 3 ariko umwuka wera aranyicarira ikibatsi cy'umwuka wera kirankandabye buri uyu mwuka wera niwe wica icyaka cy'ibyaha umwuka wera yica icyaka cy'ibyaha ku muntu wasindaga umwuka wera akamwemeza akamubwira ati jya winywera igikoma umugabo agahoza igikombe cy'igikoma sasabazamanywa yambaye na karuvati sasabazamanywa ariko biriya bintu abagabo benshi bakunze kubyibazaho badakijijwe bava atari ku mugabo umwe igikoma ati kigira gute ariko muri korona bavumbuye ko baza kiryoha kuko bagumye mu rugo ngo bamaze ibisi uzi impamvu iri logique se yabayeho ku muntu udakijijwe winywera inzoga kumubwira igikoma aba yumva ari bito ariko nagira ngo mbibu harimo n'indi logique avuga ngo umugabo ngo igikoma ngo ntamenye igikoma kereka impumyi nagira ngo mbabwire ngo igikoma kirakuyoboka igikoma kiraryoha gusa iyo ubona naho umwuka wera yaciye akanzu ukabonamo n'amata ukanagamo amata mu gikoma uratuma bagikunda rero uratuma bari abagabo bagikunda badukurikira uragihoza karuvati ikajya igenda iregarega rwose uvuga ati Imana kandi ubundi ikindi twebwe buriya barokore twebwe tugira ekonomi ariko zikugira ngo ufite 150,000 uce ku kabari ubu gutangwamo icupa mu gihe umupagana akora ari cy'5 mu kiyede yose akakubita mu kayuki n'ivubi na dundu bwonko ari utuntu twabamaze dundu bwonko na yewe muntu namukubita umwice na sinzi unyuza ahangaha noneho ibyo bintu ndashimira buriya ari ijambo ryiza wavuze haraguru leta
numuhanga leta numunyabwenge leta mbese leta irimira duha irimira duhiga higa kuko twishura ubyiruko umugabo arakanwa yagera mu rugo akaba kubisifuna umugore umugore arakanwa yagera mu rugo akaba kubisifuna umugabo utwo twose rero ribirimira iraturundarunda natwe abakozi b'Imana tukabwiriza ijambo ry'Imana dutanga n'ubuhamya tugafata iyo myuka mibi yose tukayigo tugahishura ayo mabanga yes ni ngombwa ko duhishura tukayamenagura n'ayo matekinike bakoresha noneho ribu nayo ikabona ukuntu voilà kandi ubundi buriya ribu buriya yuzuzanya n'abahanuzi yuzu ahubwo ribu inabakunda cyane kuko ribu ishakisha igisambo kikayikwepa kwepa igisambo cyakubitana n'umuhanuzi akakinjiza mu gakiza muri leta akazi kakagabanyuka leta igakora kandi kazi buriya leta yuzuzanya n'umuhanuzi bivuga ngo buriya abantu bose bakijijwe hari inzego zimwe muri leta zitakwirwa zijyaho ya urakoze cyane none se buriya polisi baberaho iki ko ntacyo baba babereye nk'abantu bose bumvise ukuntu kwambara agapfukamunwa ari ngombwa abandi bakamenya kugenda umuhanda neza abandi bakareka kugenda birukanka bagira imivuduko batwaye imodoka abandi bantu bose bakareka ko igihugu kigenduka paradise ni ukuvuga hari inzego zimwe zitakwirwa zibaho voilà icyo ngicyo uvuze nicyo ariko kandi ntago byakunda kuko satani ntarakizwa nyine nicyo kibazo turimo ariko ubwo ngubwo no kuva mwinjira ariko ntazi zabaze hari buriye oya ntaho nta basirikare oya ijuru ryo rifite uburinzi bwo ku rwego rwo hejuru ko numva ko n'Imana igira ingabora buriye ikanga iki zebura nta icyo impamvu nuko ari inyocyubahiro mbo itazigize nubundi nta mwamu utagira ingabo itazigize ntacyo yaba ariko nta mwamu utagira ingabo umunyacyubahiro wese agomba kugira isikoti agira ingabo agira ingabo Imana nizigire ariko kandi natwe turi ingabo zayo nubwo tutarwana nk'uko bikwiriye oya Paul yaravuze ngo ingo ibirwanisho byacu ntago ari guterana amakofe ahubwo dufata ibintu mpiri byo mu yes tukabigomorera Kristo ariko rero burya turabasirikare turabasirikare sikumenye byavuze se turabasirikare beza bejejwe mu maraso n'umwami wacu Yesu ngo kandi ngo kubw'imbaraga ze dufite ariko iriya jambo uzambwire nzari kuganiriza ngo kubw'imbaraga ze dufite tuzabaho no mu rupfu yes buriya hari abantu bita babirebera hirya y'urupfu ariko siko biri ubundi ubuzima turimo bwose ni urupfu ubu buzima tugenda amaboko ya buri mu rupfu kubura ibyo kurya biri mu rupfu kubura gusohorwa mu nzu ni urupfu ariko ijambo uyu muri byavuze ngo tuzaba kubw'imbaraga ze dufite tuzabaho kandi niko bimeze tugenda tubaho mu bwo rupfu ntese uvuze ikintu uranyibutsa wambwira gute ukuntu umuntu ashobora kumara imyaka ibiri itatu ari umushomeri kandi akarya akabaho urumva izo atari izindi mbaraga tuzabaho no mu rupfu ni izindi mbaraga z'Imana kandi atesikoroka atabeshya ariko akabaho erega buriya reka nkubwize ukuri buriya nta kintu ikigoranye ni ukwizera voilà kwizera ubundi iyo wizeye ibintu birashoboka kandi reka burya nkubwire ntabwo urupfu rupfa kuza gusa ntabwo uzapfa kuhita ngo ruruze nta muntu upfa gupfa reba igihe wahigiwe uvuze kwizera uziko ntarakizwa uziko buriya n'abadayimoni bizera nabo bizera ko Yesu ari umwana w'Imana ntarakizwa nari mfite kwizera guturuka ku badayimoni nkagera ku rwego rwo kujya niba abadamu bajyaga babika hano nkabakuramo amafaranga kandi ntibabimenye bakaza kumenya hafi y'icyubahiro cyabo ntarakizwa nari ngeze ku rwego mfite kwizera guturuka ku badayimoni ko kurara munsi y'igitanda cy'umugore n'umugabo bakaza kuryama mpari urumva ko kwizera guturuka ku badayimoni ntarakizwa ubundi abakirisitu bakwiye gutunga intwaro yitwa kwizera amen bibiliya iravuga ngo umuntu utizera ntushobora ko anezeza imana ubundi umuntu wizera aba yizera ko ibintu byose bishoboka naho inzara uyu munsi yamurya arizera akavuga ngo nubwo indi uyu munsi ejo nzaba nariye kwizera ni intwaro ikomeye hanyuma ikindi kintu mbona gikomeye mu buzima umerutse kuganira n'umuntu nari ndimo kwigisha ikintu bita kwizera ama etape yo kwizera kumeze nk'imbuto ni imbuto ikura iravomererwa buriya ntabwo abantu bose kwizera ntabwo ari ibintu byaza ngo bihite bikwituramo
ngubundi ngo uvuge ngo ndize. Kwizera ni imbuto ivomererwa igahabwa ibirungo byayo ikagenda ikura ikabyibuka. Bibiliya ariko ivuga ite? Ivuga ko ikintu cy'ambere kwizera ibanzirizwa no kumva. Voilà. Kumva buriya ni iyo wumvise ijambo raryizera buri iki kubanisha n'umudamu ni ijambo yakubwiye. Yes. Nawe ni ryo wamubwiye. Noneho bya birungo cyagitenge urigurira yazanya mu mugira tugenda kwa kudu mwitashere ni ugukuza kwizera no guterura abana mwabyaye bakakwiyumvamo. Ni ugukuza kwizera ko atangira kujya akavatura urugo n'urwanjya guce tiyaraya binyise ni ukuvomerera. Niyo mpamvu rero kwizera ntabwo ari kimeza Yesu yabigaragaje nk'akabuto gato kakaba gasana katagaragara ngo ariko wagashyira mu murima akagenda agakura karavuga ngo kwizera kwanyu ngo naho kakugana n'akabuto ka sinapfa kwakura ukazagenda ukagera igihe ukajya kwimura imisozi. Yes. Abantu babuze kwizera ariko Imana ibaduhere kwizera kuko umuntu aramutse agize kwizera kuva mu binyabwenge biroroshye kuko abantu benshi umuntu yanga kuva mu nda akavuga ati se nabaho ninde kakwiba inzara ntizanyica ariko aramutse agize kwizera kwamukurayo agahinduka icyaremwe gishya akareka n'ibyo byaha ugasanga yabaye umuntu muzima. Ariko uzi kuvuga neza uvuga neza sana reka nta bintu nzi kuvuga uvuga neza warahamagawe abantu dutakaje kwizera no kwigirira icyizere ariko ubwo turabwira abanimuke mu gikombe cy'ubwoba. Yes. Bature mu kwizera Imana ihagararane nabo. Hanyuma rero uyu tugikomeza kuganira ku mbabazi Yesu yatugiriye ndibuka urushaka kumbaza ubwo ndabizi ntabwo uribuze kumbaza ngo ubwo ntagiye waba warakoreshaga imiti yo mu bapfumu cyangwa uburozi koko ese ubundi wakora icyo kintu utadanaguza uharara munsi y'igitanda cy'umugore n'umugabo ukajya guhagarara mu nka ugatega amaboko nk'amahembe y'inka ariko se ubundi uri munsi y'igitanda cy'umugabo noneho bakajya kuganira ibyo. Yes. Wenda ashaka nko gusinya akavuga ati reka nandike muri ajenda akavuga ati wenda ndashaka nageze mu rugo iwanjye ndashaka kwandika muri ajenda utubwo wenda wabyifataga mu sibyo ushaka kumbaza ndashaka kukubaza nyine ibyahariya muri kiriya cyubahiro cy'icyuma akavuga ati rero ngeze imuhira. Yes. Reka ngaragariza umugore ko nta bimwereke musuhuze nawe uri munsi y'igitanda byanabagaho wifata gute niba wari muzima. Aha, urakoze cyane. Ubwo utumye nsubira inyuma gatoya nakubwiye ko na uwo mukino witwaga peveration upeverera munsi y'igitanda cy'umugore n'umugabo ni ukwipevera barazaga bakiyambura bakajya muri dushe bakavayo bakisiga bangiza bakajya ku meza bakavayo iyo babaga batarwanye kuko ubushize nakubwiye ko hari n'abazaga mbere y'uko baryama bakabanza bagatikagurana nkabategereza kugira ngo banze biyunge noneho ubwo iyo bajyaga mu bwiyunge rero sasa umwe ashaka kuramutsa undi bwiyunge bw'abashaka. Yes. Hari igihe babujyagamo rwose bakanaramukanya neza bikanumvikana urumva nyine nanjye narapeveraga n'ubundi nk'uko nsanzwe pevera narihanganaga nka pevera kuko uzavuga atari ko hari ubuvumbyi. Oya, icyo gihe byigize kumbaho rimwe ku Kimihurura barahamfatira yaramuramukije numva ni sawa numva inyikirizo irimo irumvikana mba ndatsepfuye bacana itara nako kwanza yamuhamutsaga banacanye itara ahubwo yari izavuga atari ko atubona ntihari igihe ipusi yaba yitwacunze nabi ikinjira mu cyumba ahita afata telefone acana munsi y'icyumba abona ati umuntu abakomye akaruru bankubise inkoni muri iyo nzu navuye nk'akarindwi k'amaraso mu mazuba ndashimira Yesu kuba ntaraguye aho hantu nabwiye ngo nakubiswe ubushize narakubwiye ngo nakubiswe inkoni mu bujura uzikubise inka yapfa ndibuka banyamikaga amapingu nkayirirwa n'umunsi wose ariko ngo mpure na Yesu acakiza ipingu ry'umwuka wera aho hantu ahubwo bakubise ngo ninyo uzi kumva amabanga y'urugo oya si ndibyo wateshije abantu pete yes apete ariko umugabo yibereye kuri mashini yigiriye Dubai nta burozi bwabagamo ni ubwitange cyokora ikintu cyampaga avantage ni urumogi rwitwaga sangirene n'ijisho nanywaga urumogi nararunywaga nkarumeneka nkajya icyo bita swingi furi kwa ndibuka n'igihe narunyweye ariko ubu mpagaze gatoya nkakwereka uko nagendaga ntibyakunda nabyo byanakunda ari igihe narunywaga nkagenda nka rastamen ntakozeho kugira ngo ntababaze isi
ngera ku rwego mbaraperi yo nageragaho n'abantu ni koju batirayani yadushuje byarangiye nge nanwe urumugi ngera ku rwego nsuzanyisha ikirenge n'umutwe na gahanga ni inkokora hanyuma urwo rumugi ni rwo rwampaga avantage yo rukanyongoza kwinjira mu nzu y'umugore n'umugabo bamara gusinzira batamfashe nkabiba nkamagara imodoka dayihatsu igapakira ibyo muri salo byose uwo mukino witwaga ubukumbyi nta burozi nigize nkoresha nta miti yo mu bapfumu n'urumogi rwishi nanywaga rukantera izunga rukantera furi rugatuma ntinyuka ese undi yakundi wewe wihannye iki wewe yesu yagufashe ritararenga wihannye byaha Rembo ibabarira byinshi niwe babarira bike ariko Yesu yagufashe ritararenga. Ya ritaraka byurumva ya tekinika ariko urumva nange nariko zazikorega twese dushaka amafaranga. Kandi burya burya umuntu adakijijwe byanga bikunze yamera nk'abandi bose. Oya none uko niko kuri. Uko niko kuri. Aha suru umugi gusa. Nanaryaga nakatsi kitwa mayirungi. Nangwaga ni sigara isigara yitwe semu ni ntore harimo none no ngo zigeze kuri 5 nge nazinkwaga ebyira 15 ndibuka ari umunsi nanweye kanyanga nwa kanyanga originali icyo gihe narindi kukimihurura ndayunywa mva kukimihurura ngera mu gatsata bukeye nsanga mfite amahwa mu biganza ntekereza ahantu amahwa nahuriye biranyobera nsanga nageranye n'urukweto rumwe mu rugo urundi sinari nzi ahantu rwasigaye nagira ngo ku bantu badukurikiye mbwira abantu bakinywa inzoga ukayinywa ukayigeza ni ukuri nutaba amaso zaguhamba inzoga harabo njya mura nabo tugahura akamba kamba ukagira ngo ni inzoka kugenda byamunaniye ariko ndashimira Yesu ko nabariya Imana izaba hagakiza Imana ikabafata ikabakurayo ubuduhuye sinkubwire ko nanwagura umugi wapfa kubimenya duhuye sinkubwire ko nari igisambo ruharwapfa kubimenya ndashaka no kubwira abantu bagera muri gare kimironko kimunyabugogo Remera agashira ivarisi ye akajya kuri telefone nushaka kujyube maso abandi baracyari iyo baguri kuri telefone namanukaga gato ya mpungura ipanaro gake nagera hasi muhagararanye nasubiza amaso hejuru nabona wagoswe ivarisi nkayikurura gake nkahita nyihisha imbere kunda nkahita ntera intambwe eshatu nkagukubita skive nkagukubita wesidoro nkayikwiba yahindukira mu masogonda abiri akaba ati ntabwo navuya aha ati ntabwo navuya ati ntabwo navuya akabyina bati ubwo ni uwitwa rasta n'uzi gukora hasi ndashimira Yesu babyitaga bakanguzi mu modoka se yemwe bashoferi mube maso twabaga turi abajura babiri nka gutega nambaye karuvati na kostimu ntibite bose ati ni sawa nabaga ndi kuri kuri vora ahubane ko mfite umubyeyi ugiye kujya kwa muganga wa mungereza ngaho ikibagabaga atari hehe undi mujura akabanyuze muryango wo hirya telefone ikaba yaje nk'ejo ikaba yaje nk'ejo bagenda bazirambika bihana uburangazi mwihana uburangazi bashoferi mudukurikiye mwere kurangara yemwe namwe bagenzi mujya mu ntara nk'ari anyabugogo hari ukuntu bamaje gukatisha wicaye muri kwasiteri umuzungu zayakaza akakurambika ibintu ku bibero ati surangurira turangurira naho kumbi yacunganye na telefone yawe iraha ngo ku badamu mube maso niyo mikino narayikinaga kuza nkakwereka gashinete nturama ngahe nkakuza nkakarambika ku bibero mu gihe kijya kukareba telefone nkaba nayizanye uwo mukino witwaga dedwa z'ubukumbyi mube maso kuko twebwe niba twarakijijwe abandi baracyariyo icyo Yesu yaduhamagariye kugira ngo tumenene n'amabanga ya Satani nanagaya umuntu ufite ubuhamya atajya butanga akaba yari indaya yari umujura yari umunwaro umugi akanga gutanga ubuhamya ngo nukwimeninda oya bwira abantu Yesu yagukuye niba ntacyo wishinja tubwiraho Yesu yagukuye ibi bintu ribu nibyumva birayorohereza akazi birayorohereza akazi kuko abanyamitwe bajyaga bagira gute bari barayobewe ku rugendo erega nk'ubu iyo dukoze ikiganiro gutya amabanga ya Satani turayamena nameneke abantu bakizwe tujya mu ijuru ikindi muri leta bafite ibindi bakora nk'ubu abajura bakijijwe ribu yagenza abantu barimo kwicana abajura bakijijwe ndeze gakizwa ribu
Yobu yagenza n'ibindi byaha kuko icyaha ntabwo ari kimwe ibyaha ni byinshi ariko turashimira Yesu ko akicaye ku ntebe y'inyembabazi kandi turashimira na Yesu ko agikorera mu bahanuzi be ubu turimo turahanura ribikora neza cyane ikora neza buriya uzuko ibanzika kuganiriza uziko ari giye bagufata bakabanza akakuganiza ati ibintu bireke ni bibi mperutse kuganira na madamu arambira ati ribu atahubwo ribu n'umuhanuzi mukuru ati kubera icyo umuntu yica umuntu sasaba zijoro akamunaga mu mazi ati ribi kazamufata ati bayabibwiwe ni ikerekwa ati kerekwa ati uzabibona ukaje kumva umuntu ngo yate ngo banaza umuntu mu mazi yapfuye mu minsi mike ribi kahita inyuza umuntu kuri televiziyo wishe wa muntu kandi yabikoze sasaba ribu n'umuhanuzi ku rwego rw'ejo ikora neza rero inseko zirususanya turashimira Yesu ko atanga agakiza turashimira n'ubuyobozi bwacu bwiza buyowe n'umwuka w'Imana ko bushyira ibintu muri gahunda nibyo kabisa nuko Yesu yagiye adufata kandi izina rye nirihabwa icyubahiro kandi ni nako kwiza ko ni nako kuri n'abantu babyumve buriya kuva mu byaha niko kujijuka niko bibiliya ivuga kuva mu byaha no kujijuka rero umuntu wese winjije yigaragura mu byaha akabaho aruhanya agorana ariko abantu bumviye byababwa ikindi uziko buriya umuntu ashaka kuba afite doktora ariko adakijijwe uriya muntu abafite ubumenyi bwisa ariko nta bwenge abagira kuko ubumenyi n'ubwenge biratandukanye iyo bo 28 bibiliya bagira dogitora bamugana ugasambanya uyo reka nk'urugero bibiliya yavuga muri yobu 28:28 bibiliya yavuga ngo kubaho uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka uziko ubukuru izi saha hari umuntu aba afite titre ya dogiteri bakamwirukana ku kazi kubera ubusinzi akaba afite titre ya dogitora ariko akaba afite n'umugore we n'abana ariko ukumva ngo bamukatiye burundu yafashe akana k'imyaka 12 uriya muntu aba afite ubumenyi bw'isi adudubiza icyongereza n'igifaransa ariko kubera ko nta gakiza aba afite nta bwenge abagira kuko ufite ubwenge ntiwafata umwana w'imyaka ine ufite ubwenge ntiwasinda ngo bakwirukane mu kazi ufite ubwenge ntabwo wajya gukarabira ku nda ya mwibasi yamenetse n'indigera hariya ufite etaje twashishikariza abantu kuva mu byaha bakava mu byaha bakakira agakiza kuko imbabazi z'Imana ziracyabariho nubwo usambana nubwo uri umunwari umugi nubwo uri indaya nubwo ujya kuraguza nubwo uri igisambo nubwo ukina urusimbi nubwo urya ubugoro nubwo ukijya kuraguza mu ijuru hari Imana ifata umunyabyaha agahinduka icyaremwe gishya kuko mu butumwa bw'isuku bwanditswe na Yohana 10:10 Yesu yaravuze ngo umujura nta kindi kimuzana azanwa no kwica no kwiba no kurimbura umujura Yesu yavugaga ni Satani ariko kuri B yivuga neza aravuga ngo ariko ngiyeweho nazanwa no kugira ngo intama zibone ubugingo ndetse ngo zibone bwinshi icyatumye Yesu yerekanwa kwari ukugira ngo abanyabyaha bahabwe agakiza izina ry'Uwiteka nirihabwe icyubahiro amen ni muri iki kiganiro twarimo tuganira twibaza imirimo y'Imana tureba ukuntu Imana igenda ikora imirimo uko yavuye mu byaha akava mu butubuzi akava mu muri biriya ariko Imana kandi ikamuhindurira ubuzima mbere y'uko wenda twerekera ku musozo dusenga hari abantu bifuza ko wabasengera wabaha nimero yabo telefone yanjye ihoraho ya WhatsApp bijya biborohera ko ibari sawa bakanayiguhamagaraho ya ihoraho rwose kuyihamagara no kwandika ni sawa 0782 892 6909 0782 892 6909 mu Rwanashyaka Alexi Imana imuha umugisha ndagira ngo twinjire mu mwanya wo gusenga dushimira Imana mwe mwese mwari mukurikiye irembo ryera mukomeze kugira ubuzima bwuzuye kandi ubuzima buzira umuze buzira icyaha buzira kugira gute abantu mwese mukomeze kwitwara neza mugende nk'uko Imana ishaka kandi murangije byose muzabona ingororano zo kwitwara neza kwanyu Imana ibaho umugisha bashyira imbere y'Imana basengera murakoze cyane byiringiro byacu Imana ikomeye murengeza ubugingo bwacu turagushimiye tugushimiye ko imbabazi zawe arizo zatumye utanga Yesu abari kure y'amasezerano twigizwa gufi n'imbabazi zawe warakoze kumuduha izina ryawe nirihabwe icyubahiro kandi tugushimiye ko washyizeho uyu mwanya kuri televiziyo Irembo ryera TV kugira ngo abantu bajye bumva ijambo ryawe bumve n'ubuhamya bw'imirimo wagiye ukora nabyo nubihimbarizwe dusabiye umugisha umuntu wese ukurikiye ubutumwa bwiza umuha umugisha kandi uri hirya no hino ku isi uzumva ubutumwa bwiza n'uri bubwumve ahabwe umugisha
kandi dusabye umugisha n'umuntu wese ugira umutima mwiza agakurikira iyi cano na umuhu umugisha. Dusengeye abafite ababo batarakizwa kugira ngo bahagakiza, abaguye babyutse, abatarakumenya bakumenye, abanyantege nke bongerera imbaraga kugira ngo izina ryawe rikomeze guhabwa icyubahiro. Uduhe umugisha kandi no mu gihugu cyacu komeze kuduha umugisha, amahoro yakomeze gutwarira mu mitima yacu mu izina rya Kristo w'i Nazareti. Amen. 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 Yesu aha umugisha. Asante.